Ceceka, n'uruganda rukora imbabura wa mugabo. Ariko uri kureba ijana kutakanyishyura amafaranga yawe. Hey, bitch! Ikihe kiragize? Kimwe cyawe kibyaye ryari? Njye nshaka ibici, nande yanshaka. Ndagazwe, ndebera akadage karamfashe, ndagazwe umuswe. Marie Jose, ceceka. Kamwereke gato wandaye. Ihute wangegeraho. Ndabona ari umupfu mugenzi wawe. Ubwo aka kadage kanciye, man, wagira ukakuntesha umutwe, man. Wagicucuza amadiva y'iwacu asa gutya ugiye mota. Birakureba. Wowe urabatwara bakanagusambanya. Jesus, Jesus. Uziga ko urunjyane. Ntabwo wari kumuntwara. Bimeze bite, man? Shamani, ntabwo bimeze. Uyu munsi urawubona ute ko mbona n'abagenzi babuze, mwana? Ariko man, ninde mukobwa? Se man, wamugenga ko mbakubwiye neza ukansubiza nabi, vipi zawe ubundi? Wababonye se we basi ngo mbimenye? Man, waretse iyo mikino uri gukina. Ubusobanuro mu kanya nkoza agisida, kasike ya boss ndayimenaguye. Ngo nyenyeye ngo na kasi ya boss nayimennye, inshinzi gusa. Njye ibyo mba nahuye nabyo urabizi, man. Njye nyura ikigabo ngo ndagitwaye, nikirangiza gishake kunsambanya, bro. Ntawe uri kumva iby'abo bagabo bawe, man. Njye nifite ibibazo byanjye nibereyemo. Ntushaka kuba wamuhaye cyangwa utamuhaye, wasanga nawe uri gutera umwaku hano hantu twabuze abakiriya. Sonde n'aka kanya yibagirwe ko yongera kuzanye muri iki kibuga, man. Uri kumbwira iby'abagabo ngo wowe urabatwara bakanagusambanya. Genda ubahe nyine n'ibyo wamenyereye, wanshinzi we. Man, uzi ko uri kuntera umwaku, man? Uzi ko moto nari nsanzwe ndeba nayibuze, iyi ni iya grand frère nibye, none dore nanayimenaguye. Nk'utwo tubazo twere uri kunzana wakwica nitwo ntashaka kumva, man. Ko wanshinze ibyo ndi kukubwira, uri kukubwira ubona cya kiragera icyo mfite. Ikihe kiragize? Kimwe cyane. Kibyaye ryari? Si igikorwa rikatikiwe, iyi moto niyo nsanzwe ntwara. Kare kose n'ibyo wavugaga. Ubwo se nk'iyo umbwira ko ari ikiragi cya moto sinjye kubikubyaza no kugira ngo ibyo byari kugutwara? Nawe ntabwo mbyara ibiragi. Mwana, ko uyu munsi wagowe kabisa, cyakuzuranye rwose. Ubu se noneho nk'ibi bimoto, ibikasike wabimenya, noneho umusaza warakwica ndagaza. Mota, uri mu kazi, tugenda. Mviriye umusista nawe wantu, urabona nicara mu madiva y'iwanyu. Wagicucuza amadiva y'iwacu asa gutya. Ishinzi, man, ngo igicucu. Reka we, sinagutwara, man. Uramwitwaye rata, sister. Igikondo. Uramwitwaye rata, sister. Reka twigendere, tureke iyi ndindagira wagira ngo yaje. Ndagazwe, ndebera akadage karamfashe, ndagazwe umuswera nyina. Uyu muzungu yo gaca nyina inzara, ndagazwe uyu we, ndagazwe. Arampaye kabisa tu. Ndebera, ndagazwe. Manchester abinkoreye, man. Mana yanjye, nk'ibi bintu n'ibiki kuba bibaye. Sister, ugiye he se? Wawe navuze ntabwo wahumvishe cyangwa nta matwi ugira? Si mugenzi ko afite umushiya biteguye, ubundi wowe wabaye iki? Ariko ubundi wowe bite byawe? Ujya utumva uri igipfamatwi. So kanye n'icyo gikenya cy'ikigenzi mbona cyaje no kudutukira ku iseta yacu. Umuntu yaguca no hejuru wakwiciye. Indi ahubwo wowe wagashinze ko nagutarana n'iyo moto nkajugunya iriya pfa mu ishyamba isegonda rimwe kandi. Kankwereke gato wandaye. Ihute wangegerawe, gira vuba sha nkuvune. Harimo satani. Bikira Mariya, ariko si iyi marine y'umumotari yagatse Wandaya we. Iriya mbwakazi yanyweye heroyine. Abagenzi b'uyu munsi sinzi ibintu mbona bigize, kandi nawe akanyaro wiriwe wanzanyeho utareba neza umutwe ndawumenya. Ase man, urabona igihe wampereye nakwihorera, urumva rero ufite amagambo menshi, man. Wifatanye n'ibibazo bifite nta kwasi no kasike, n'ubundi bikarangira rimwe, n'ubundi grand frère turi buze guserera ko gasa kangana nk'urupfu. Ufite imbaraga ubundi tujya mu mitsi wowe. Ntawe ubyibushye nk'udatekereza koko. Ubwo urumva ufite n'ijambo ryo kuvuga kweri? Sabanza unimenye, man, we nta nubwo nahangana nawe wabica. We ramba teramba. Uru rutameze bite? Wicara ku muhanda nk'imburamukoro, wabuze icyo ukora wowe. Sha, wabiretse man, umuzungu gaca nyina inzara kanciye man. Umuzungu? Aranciye agaswera man. Kubetinga? Yego man. Ibici ninde washyira wari Hey, bici! Twagiye sha. Tugende kugenda. Kiriya, ngwino. Urashaka ibici, yo nshaka umugenzi ni Wese uje inzara. gushaka ibici ahangaha? Tugende nyine ibici. Aho uri kuhabona ibici cyangwa uri kuhabona abamotari? Tugendera tubici, we niwe mbona bishobora gukunda. Uri tayari se? Eh. Uri tayari? Uri Birakunda, kumbona? Nangahe tugende? Uratega moto, uragura indaya? Ese bigenze bite? Ngiye nshaka ibici nanda yanshaka. Jya aho bazitegera rero, hano ni abamotari. Uzunduritse iby'ibici ubundi we n'ibyakunda. Yamanyagana. Uyobona se jya wambara na kasike neza. Ahubwo nangahe? Kubetinga amabere yanyu kutaranyishyura amafaranga yanjye. Eh? Agusomana bagereka kumfatana n'ibibazo. Ndakubwira ngo umuzungu arancira izo ukamfatana n'ibibazo man. Amafaranga yanjye ari he? Jesus. Ntabwo aka kadege kanciye man, bagereka kunnesha umutwe man. Ubu ngubu nyishyuza wumva amafaranga nayakurahe man? Ase kiriya, warekanye n'uwo musore ukaza tukijyanira rwose. Ni na Marie Jose ibyo. Jyana n'iyo nzovu man. Ngiye Nyabugogo. Jyana n'iyo nzovu urebe ko byakunda. Marie Jose, ceceka. Jyana n'inzovu man, cyangwa bomora iyo mitwe Sasa. Ase yanyu. bundi we bakuroza. Uretse gato yari. Bici nangahe irato? Uwaroze yahereye Bikunda kuri wowe. si bikunda. Mwagiye Ngo nta kibazo, kubazanyiriza ntacyo hirya mukareka kunsakuriza Ceceka mu wowe. mutwe wanjye. Ceceka n'uruganda rukora imbabura wa mbwa. Nambaye. Uyu mugore bamukuroza. Kagorama amatako. Sasa ibyo ndabyumva. Nta gishiki cyanjye wabonye. Eh? Ni wumbaza kundeba nk'isiha. Kuri kumbaza undeba umbwira nabi. Icyo cyawe urimo umbaza. Nakubajije ngo Jesus. nta gishiki cyanjye wabonye. Wandagije se? God have mercy upon us. Iyo nkurageza mushiki wanjye amabere ya nyoko. None wamuntwereye. Utantesha umutwe. Watse kumfatana n'ibibazo man. Utantesha umutwe. Tukagaswera. Ase urabona igihe wamereye mama? Uze ngo wahite tukagenda bite Uretse cyane. nkwereka ahubwo. Asa moto Ndakubwiye ngo tugende. iyi moto ntabwo iri burenge hano. Harya ngo wamennye kasike ya bro wawe, na moto ndayimena nawe ntugere. Ese iki kibici ko gifite amabuye man, Iki n'ibiti ni bya. nyoko. Yamanyagana. Bamuzirikire. Ase uru ruziga ko runjyaniye kasike. Nyina sha, ntabwo wari kumuntwara. Gize moto yanjye nabuze, mushiki wanjye ntazi aho yarengeye nayo. Uyu mukarita anashaka kuntesha umutwe. Ndakubaza, wamubonye cyangwa ntabwo wamubonye? Urwo rusura rwawe nzarumera ningongera kugufata no baranyica. Kasike yiwe, moto ye bayikubye, no baranyica. Noneho mwene nyoko arakwica mwana. Kuri moto wabica, Ati iwanyu muraroga, murapfumaguza, mukora imikosi iwanyu izagukurikirana. Pepe niwe uri kuntera umwaka wawe. Ego ko mana yanjye, ahubwo nimba muri abahennyi simbizi. Ego ko mana yanjye, mwene se arakwica mwana. Shamani, ngabanya ubugoryi wagira kunshyushya mu mutwe man. Urambaza mushiki wawe, umbaza mushiki wawe, wamumpaye ngiye wamundagije. Ngiye ibintu usanze urimo usanze ndi na mushiki wawe cyangwa nandi ku kadege. Ceceka aho ngaho. Sha, hari ahantu ibyo akunda hari icyapa. Hari icyapa Yaraye nyine, zibungabanya ubugambo. Ewe data we, kajye kureba mushiki wanjye. Kagweyo wambwa. Ese nkawe wamata wikumbira iki? Kwanza beze kasike. Siho ntayo. Kora bene wanyu. Ego ye, harya iwanyu ngo muraroga, mana we, ikirozi kiri kubagaruka kabisa. Rero tugende. Ariko uramu uwo mutwe wawe niwe uri bumwambi. Akira tugende. Ugiye he mota? Birakureba se? Mana yanjye, nta bagenzi, nta motaje, wowe mujyane kabisa, ndabona ari umupfu mugenzi wawe. Jesus. Wongeye birakureba wowe, twara moto, twara moto tugende. Hano abakiriya abagenzi b'uyu munsi. Buriya tugende. Tugende. Wow, uyu se kandi we? Tugende, twara se ese kudatwara? Ese uri mu biki? Niko. Uri kurwana? Ko wanshinze. Grand frère, nari naje gushaka amafaranga. Ninde ndakubaza niyo? Nari naje gushaka amafaranga. Abazimu b'iwanyu bageze no ku iseta. Yemye nawe, ziba aho ngaho. Kuvuga mutari ugiye kunywaramo. Ziba nawe. Ndakwiyamye. Ukagira ima. Niko. Wabuze ibyo kurya? Wabura? Mu rugo nta biryo bihari. Ntabwo wari. Ntabwo ushobora kunsubiza. Ntabwo kuri moto. Wetin be this? Wetin be wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus. Uyu natwe kasike yawe, bya bintu by'iwanyu kabisa. Ese moto zigera zinahava? Bya bintu Ndakubwiye ngo by'iwanyu. nawe uceceka ntaza gusirira. Aya ni ba bazimu banyu Ndaza pe. gusirira nawe. Barabavugaga nkagira ngo barabeshya. Ni wowe mbaza, ndacyakurira. Wabuze iki? Nta kuntu wamujyana iwanyu mukajya Ziba ugabanye kubivuganirayo. ubugambo. Ntabwo ari wowe mbaza. Moto. Ntacyo. Moto. Iyi moto ninde Nako moto. Wayisohorewe nande? Njyo izanye. Wayikuye mu rugo. Maze rero Izo ntabwo ari we motari. Reka nkubwize ukuri. Uretse ariko uyu ntabwo ari we motari. Urambaza icyo waga, eh? Mbaza iki? Ubundi ni kasike iri he? N'uyu nguyu wayitwaye. Inde moto ndatwara motari. Singuriya se waba. Iki sigi. Ngo nkubwire. Sigi sikazi. Ndakubwira ngo zana kasike vuba, zana kasike mu ngahita. Baki. Kandi gukubita meze kasike mu ngingo, kandi jewe yenda kumena meze kasike yanjye iwemereza kasike kagiriye, kasike kagiriye. Ati. Meza hano. Baki. Kasike ine, kasike iri he? Iri he? Iyi ntabwo ari Iri wa mujinga kumeza kasike, unakomeza kasike yanjye. Wetin be this? Wetin be this? Jesus. Akuwa mana we nibina ayiwe. Subscribe, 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 subscribe. Pleasure.